Iyo ubonye umukobwa ukunda ukumva ugize ubwoba ukumva kumwegera kumwaka nimero birakunaniye kumva waguha akamenya uburyo wowe wenyine urimo urashiramo indani ikaze kandi kuri channel nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza cyane aho uherereye hose uyu munsi rero ndagira ngo subize umwe mu bambajije ikibazo ati niki nakora iyo mbona nandikira umukobwa ntasubize ibyo mba ndi kumubaza niki nakora ku buryo yabibona yuko mu byukuri ibyo ndi kumubwira biri serie cyangwa se yuko nshaka kugira ngo mbane mu mubano nawe ndashaka kugira ngo nkubwire nti musore iyo ubona urimo urashyira eforo nyinshi cyane zishoboka hashize icyumweru se hashize ibyumweru bibiri ukwezi urabona kuri gushyiramo eforo nyinshi kugira ngo ufatishe uwo mukobwa ariko ntago uri kubona feedback nk'iyo wifuza kandi muri wowe ukumva yuko mu byukuri umukunda kandi ushaka kugira ngo mubane nawe dore ikintu rero wakora ni iki ngiki iyo ubona yuko eforo washyize mu bintu bitari kuguha umusaruro wifuza ugendesha ibintu guhoro ntubyihutishe nawe abakobwa benshi usanga bafite ikibazo yuko iyo babonye bari guteretwa cyane cyangwa se hari abantu benshi muri make bakeneye yuko babana nabo hari gihe bafata ibintu nkaho batabihaye akamaro ugasanga rero wowe musore urara amajoro yose uri kwandika umaze icyumweru ibyumweru bibiri uri kwandika ariko urabona nta kintu na kimwe kandi urashaka kugira ngo uwo mubano wanyu ubeseriye ugendesha ibintu buhoro uwo mukobwa nawe ukareka yuko agomba gushyira imbaraga muri urwo rukundo rwanyu si wowe wenyine gusa ugomba kurushyiramo nk'uko dusanzwe tubizi yuko umusore ari ugomba kwandika umusore ni ugomba kohereza mesaje umusore ni ugomba gukora ibi n'ibi umukobwa nawe agomba guparticipa muri ibyo bintu iyo ushaka kugira ngo umubano wanyu mu by'ukuri ukomere n'ukureka nawe agomba kubiparticipamo ntago ari wowe wenyine gusa urabishyiramo imbaraga guzana 50% n'umukobwa nawe akazana 50%. Ibi bizabafasha mu by'ukuri gufata izo 50% kuzishyira hamwe kugira ngo bihinduke 100%. So mwembi mukabona ko mwashyizemo eforo nyinshi cyane kugira ngo urwo rukundo rwanyu rukomere. Birabafasha cyane kuko mwembi muba mwarabivunikiye si wowe gusa urara amajoro wandika cyangwa se uhamagara undi atakwitayeho. So iyo mwembi mubishyizemo imbaraga akenshi bibageza aho ngaho mushaka kugira ngo bikomere cyane. So musore rero reka guta umutwe wawe wandika every day namwandikiye namubwiye ko mukunda yambwiye ati reka mbe mbitegerejeho azaba ansubiza ukwezi kurarangiye ukongera ukandika mbese urandika ukarindira kugira ngo abe ari we asubiza. So nta n'umunsi n'umwe utekereza yuko we yanabanza akakwandikira. So ibyo ntabwo ari byiza rero ni byiza yuko ureka n'uwo mukobwa agakora cyane kuko ntekereza yuko mu bintu bituma tuba attract kuri mwebwe abasore niyo tubonye yuko muduhaye silence ho gatoya natwe tugakora cyane kugira ngo tubigereho. So nibyo ngibyo rero nagira ngo nsubize umwe mwambajije ati kubera iki ari njyewe nshobora kuba nakunda cyane cyangwa se nkabishyiramo umwanya wanjye kuki we ntashobora kubona yuko arimo arabishyiramo imbaraga nk'uko nanjye ndi kubikora. Iyo umukobwa rero umuhaye iyo opportunite yuko silence yawe igomba kugira icyo imukoraho kugira ngo ahindure akenshi bafunguka amaso niho avuga ati wa muntu wataga umwanya we wa muntu wari uri kunyandikira buri munsi kubera iki yacecetse byagenze gute ako kanya bigasa nkaho bimuhwituye noneho akatangira nawe kukwandikira abaza ati ko nabonye utanyandikiye umunsi ko nabonye bitagenze nk'uko byari bimeze bite. So aho ngaho urabona yuko na atangiye kuza guparticipa muri urwo rukundo rwanyu. So wowe musore rero take it easy ntutangire kuhangayika ushaka kugira ngo
unezeza uwo mukobwa umwandikira umwirukankaho umunsi ku wundi ariko urabona nta kwitayeho reka nawe abishyiremo imbaraga reka nawe aparticipe nabona yuko uri kunanirwa muri urwo rukundo nawe akananirwa urukundo rwanyu niho ruzagenda neza nibyo ngibyo rero nagira ngo mbabwire uyu munsi nizere yuko abasore bafite icyo kibazo mugomba guha time abo bakobwa nawe bagakora uko byakabaye kugira ngo bashyire imbaraga muri urwo rukundo rwanyu naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose bye bye.